umuntu w'umukobwa mwiza ufite amashuri ye ufite uburanga afata icupa akarisimbuza umugabo, donc icupa rigakora ibyo umugabo yagakwiriye kuba akora, hanyuma yarangiza akifata video akayishyira ahabona, biriya bibereyeho kuyobya intore z'Imana. Niyo mpamvu tubereyeho gusenga kugira ngo Imana ibare n'abantu bayo ku rwego rudasanzwe. Imibiri yacu dukwiriye kuyirinda kuko Bibiliya, reka mbasomere ijambo rimwe Paulo yandikiye Abakorinto mu rwandiko rwa mbere mu gice cya 3. Mu rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abakorinto igice cya 3 ku murongo wa 17 haravuze ngo umuntu utsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba kuko urusengero rw'Imana ari urwera, kandi urwo rusengero ni mwe. Nuba n'umuntu ari mu byaha ntumuburire ngo areke ingeso mbi, azarimbuka, ariko nawe uzarimbuka uzize ko wamenye ukuri, ntukubwire mugenzi wawe ngo ahindukire, amaraso ye uzayabazwa. Niki gituma mutabwira abantu iby'ibyaha byabo, ahubwo mukaza mubabwira iby'imigisha Imana igiye kuba? Ntabwo umugisha ushobora kuza ku muntu utarakire Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Hari uyisambaza ngo none se ko dufite abantu batunze ama etage bafite amamodoka, iyo si imigisha? Hoya, ayo ni amahirwe. Umugisha ni kado, ni gift, ni kintu Imana ihereza umuntu ufitanye ubusabane nayo. Naravuze ngo nzajya nza mbigishe kandi mbabwire ukuri, kandi ukuri niko kuzaba batura. Ibi mba mvuga uzabyumva hake, abandi bazakubwira ngo Imana iguhaye umuceri, Imana ikurije indege, Imana ikujyanye hanze. Hari umwana w'umukobwa Imana yabwiye ngo imujyanye hanze. Mu minsi yashize turi gusenga ahantu, umukobwa arabyina, aradukandagira, aradusiriba, atangira gusirimba ati ndagiye, n'ubundi yari yarabimbwiye, atangira gusezera abantu aho ngaho ati ndagiye. Nyuma y'icyumweru bamufashe yasambanye, bamushyira hanze y'itorero. Burya naho ni hanze. Ubundi Imana kubera ngo ugiye hanze, wasobanuje hanze ugiye ahariho ko ni nyuma y'inyubako bahita hanze. Kugira imbaraga z'umutima, yes, ni ukurenza amaso ibikurwanya, ni ukurenza amaso ikigeragezo uri kumwe nacyo, ugahanga amaso ibishya Imana igiye kurema. Kuko imbaraga zigufasha kunesha zipfunyitse mu buhamya bw'iby'Imana yakoze ahashize. Ni nayo mpamvu ikibazo cyose kigira mukuru wacyo, nta kibazo kitagira grand frère. Bigusaba kubwira ikibazo ufite none ukakibwira ngo ariko nubwo uri kuntera ubwoba, nta bwoba mfite kuko na mukuru wawe yaje afite ubukana burenze ubwo uzanye, ariko naramutambutse. Gira imbaraga z'umutima zigufasha kubana na Penina mu rugo rumwe, ariko ntumwirukane. Iyo dufite abantu bagiye bahura n'ibibazo mu buryo butandukanye, ariko bagaca mu nzira za bugufi ngo binjire mu mugisha wabo. No, nukwiriye guca ubundi mu mugisha w'Imana. Nta nzira y'ubugufi bayo, nta nzira y'ubusamo ku mugisha w'Imana, keretse guca mu cyo Imana igushakaho, hanyuma ugasohora ku cyo uyishakaho. Reka mbabwire amagambo agira kuri 3 nshaka guca mu rusengero. Ijambo rya mbere ngo ariko ngo Imana irashoboye, ngo cyangwa ntishoboye. Ntabwo Imana yacu tuyishidikanyaho, irashoboye. Reka kuza kuvuga ngo ariko irashoboye cyangwa ntishoboye. Ubundi se tukubwiye ko idashoboye wabigenza gute? Icya kabiri ngo ariko ngo Imana imuhe umugisha ngo cyangwa imwihorere. Ubundi se bakubajije wabyemera? Ubu ngubu Imana igiye kunkorera igitangaza ikakunyuraho, ntiwavuga ngo Mana meraho dani uzamukurikizaho? Niki gituma utwo tugamutuzana mu rusengero ngo Imana imuhe umugisha? Ntabwo Imana ikorera muri referendum ngo ibanzire babyemeje n'ababihakanye. Birivuze ngo iki? Biravuga ngo igira icyo yitumye. Haleluya! Ninde wayivuguruza? Kandi icyo umutima wayo ukunze nikikora. Irindi rikavuga ngo Imana izabyikorera. Nta cyatuma izina ryayo rigira gute rigaho. None niki gituma ujya mu rusengero ugahagarara imbere y'abantu ngo ariko ngo Imana imuhe umugisha, ngo ariko ngo Imana ibikore? Abazimu bashya izabikora itakubajije. Reka mbahe ikaze, mbashimire mwese abakurikirana ibiganiro byacu, mvuge ngo Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza muri gahunda zanyu zose, mu bikorwa byanyu bya buri munsi. Imana ibahe umugisha kandi ndabakunda cyane, murambifuriza ibyiza biva ku Mana umubyeyi wacu. Wowe utameze neza kubera ibibazo bitandukanye duhura nabyo mu buzima bwa buri munsi, reka nkubwire ngo komera ndetse ugire kwihangana. Mwisi niko bigenda, duhura n'ibibazo bitandukanye, harimo gupfusha, ariko hari igihe upfusha, abandi bashyingiye, niko bigenda nyine mwisi. Ariko Imana inyuranye ibihe, birashoboka ko none waba uri kurira ariko ejo ukaba uri kuririmba. Hanyuma ndagarutse kandi kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana nk'ibisanzwe, nzanye ijambo ry'umunsi, ariko ndaza kubinginga kugira ngo
muze kwihanganira amashusho kubera ko ikirere kimeze nabi, imvura irimo iragwa, nayo mpamvu mubona ko amashusho adasa neza cyane, ariko icy'ingenzi ni uko muri buze kumva ijambo ry'Imana, kandi Imana iri kumwe natwe mu bintu byose. Hanyuma muraza kunyemerera dutangire dusenga Imana kugira ngo Imana ize kubana natwe muri kino kiganiro. Hanyuma utarakora subscribe kuyikora ni ingenzi cyane kugira ngo dukomeze twamamaze ubutumwa bwiza. Nahoze ndeba mu kanya kashize tumaze kugera mu 350, urumva ko baje rwose ibintu bimeze neza. Reka mbasabe n'undi nawe utarakoraho utarakanda subscribe kubikora ni byiza cyane kugira ngo dukomeze dufatanye kwamamaza ubutumwa bwiza. Mana turagushimiye kandi tugushimiye ko ugize neza ko duhuye umwanya. Ndakwinyize kugira ngo kuboko kwiza kw'Imana kubane nanjye kandi imbaraga z'Imana zinshyigikire. Ntabwo nabona icyo kubwira abano bantu, ariko ndi kumwe n'umwuka w'Imana nk'umufasha ari buze kunshoboza ibintu byose bigende neza. Kandi umuntu wese uzumva kino kiganiro afite ibibazo, ababaye, afite intambara zitandukanye, kizamubere ihumure mu mutima. Ndagushimiye kubanye natwe muri byose, mbisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Mu by'ukuri turi mu bihe bigoye cyane, kandi ngira ngo mugenda mubibona cyane ko nyine isi turimo iragoye cyane. Turasabwa gusenga ndetse no kwizera Imana cyane, ariko tukagira no gusoma ijambo ry'Imana, kuko buriya ijambo ry'Imana ni umuyobozi w'umuntu wese wemeye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Ni wemerera Kristo agatura muri wowe, ikintu cya mbere kizakuyobora, kizagufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi ni ugukunda gusoma ijambo ry'Imana. Nibyo kuri social media, kuri YouTube haba hari inkuru nyinshi cyane zitandukanye, ariko hari n'izizaho kugira ngo ziyobye intore z'Imana. Ariko ndagusaba kugira ngo nujya ufungura ukumva ijambo ry'Imana ugire agaciro cyane kurenza ibindi, kuko tubeshejweho n'ijambo, no kugira ngo tubeho uyu munsi uburiho uyu munsi biraturuka ku mbaraga z'ijambo Imana yavuze ku buzima bwawe. Satani ari gukora mu buryo budasanzwe kandi agakora ku mugaragaro, kandi ntugire ngo hari ahandi akorera uretse mu bantu. Satani n'ahandi akorera uretse mu bantu. Naratangaye cyane mu minsi yashize mbonye video y'umwana w'umukobwa ukiri mutoya, ufite viziyo, ufite icyerekezo cy'ubuzima, ufite ejo he hazaza, ariko arimo ahangiriza. Nimba umuntu w'umukobwa mwiza ufite amashuri ye, ufite uburanga, afata icupa akarisimbuza umugabo, donc icupa rigakora ibyo umugabo yagakwiriye kuba akora, hanyuma yarangiza akifata video akayishyira ahabona, biriya bibereyeho kuyobya intore z'Imana. Niyo mpamvu tubereyeho gusenga kugira ngo Imana ibare n'abantu bayo ku rwego rudasanzwe. Imibiri yacu dukwiriye kuyirinda, kuko Bibiliya, reka mbasomere ijambo rimwe Paulo yandikiye Abakorinto mu rwandiko rwa mbere mu gice cya 3. Mu rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abakorinto igice cya 3 ku murongo wa 17, haravuze ngo umuntu utsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba, kuko urusengero rw'Imana ari urwera, kandi urwo rusengero ni mwe. Reka nsubiremo ko mfashe hakiri kare. Umuntu utsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba, kuko urusengero rw'Imana ari urwera, kandi urwo rusengero ni mwe. Hanyuma hari indi jambo nanone Paulo yandikiye Abakorinto mu rwandiko rwa mbere igice cya 6 ku murongo wa 15. Urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abakorinto igice cya 6 murongo wa 15. Ni munsi y'uko imibiri yanyu ari ingingo za Kristo. Mbese noneho ntora ingingo za Kristo nkazihindura ingingo za maraya? Ntibikabeho. Ni ikintu gikomeye. Ubundi ni byiza twubaka insengero, ndetse n'uyu munsi hariho gahunda ya leta yo kugira ngo abantu basengere ahantu hafite isuku, hujuje ibisabwa. Ni byiza. Ntabwo dukwiriye kubaka ibitabashwa by'iwacu mu ngo tubamo ngo insengero z'Imana zizemo umusaka. Hoya, ntibikabeho. Ariko urusengero rukuru ni umubiri wawe. Mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'Imana? Paulo abwira Abakorinto mu gice cya 1 umurongo wa 3 yaravuze ngo umuntu utsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba, kuko urusengero rw'Imana ari urwera, kandi urwo rusengero ni mwe. Wari uzi ko uri urusengero rw'Imana?
wari uzi ko uri inyubako Imana ituramo? Hanyuma iyo ufashe iyo nyubako ari wo mubiri wawe ukayisenya, niba ufashe icupa ugasambana n'icupa, reka bivuge gutyo, deja wamaze gusenya urusengero rw'Imana, urimo uratsemba inyubako y'Imana. Umubiri wawe ni inyubako y'Imana. None ufashe inyubako y'Imana ukayitsemba, bivuze ngo Imana nayo izagutsemba nk'uko Bibiliya bivuze hano. Ariko si byo nshaka kuza gutindaho cyane, kuko nagira ngo nse nkaho mbakangura gatoya. Ni byiza ko umuntu wese arinda umubiri we, akirinda ubwe. Pawulo avuze ngo iki? Yaravuze ngo imibiri yanyu irarindwe ndetse n'ubugingo, kugira ngo Kristo ubwo azaza atazasanga biriho umugayo. Si binagambiriye kuvuga, ariko kandi umwuka bizanye gutyo kugira ngo mitambutse. Utsemba umubiri we, Imana nayo izamutsemba, kuko umubiri wawe ari rwo rusengero rw'Imana. Gutsemba umubiri wawe uba uri gusenya inyubako y'Imana. Ni ugufata inyundo ugasenya inyubako y'Imana. Ni iki gituma ufata umubiri wawe ukawusenya? Nyamara uyu mubiri Pawulo yaravuze ngo ni byiza, ukwiriye kurindwa ndetse n'ubugingo bukarindwa, kugira ngo Kristo ubwo azaza azasange bitariho umugayo. Yesu aduhana umugisha. Imana duhana umugisha. Ndabakunda cyane. Ni byiza ko tubwiza abantu ukuri. Erega isi ikeneye kumenya ukuri. Isi ikeneye kumenya ukuri. Burya inyenyeri mu ijuru ishobora kuba ari imwe, inyenyeri mu ijuru ishobora kuba ari imwe, ariko abantu bari ku isi yose bakayibona iyo nyenyeri ko ihari. Ukuri uko byagenda kose kuzajya habona. Abantu bakeneye kumenya ukuri. Rero ntabwo nzamenya ukuri ngo nguceceke, ahubwo Pawulo yavuze ngo iki? Yaravuze ngo ibyo wanyumvanye, abibwira Timoteyo, ibyo wanyumvanye uzabibwira n'abandi bo kwizerwa, nabo bazabasha kubibwira abandi. Nuba n'umuntu ari mu byaha, ntumuburire ngo areke ingeso mbi, azarimbuka. Ariko nawe uzarimbuka uzize ko wamenye ukuri, ntukubwire mugenzi wawe ngo ahindukire, amaraso ye uzayabazwa. Niki gituma mutabwira abantu iby'ibyaha byabo, ahubwo mukaza mubabwira iby'imigisha Imana igiye kuba? Ntabwo umugisha ushobora kuza ku muntu utarakire Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Hari uyisambaza ngo none se ko dufite abantu batunze ama etage, bafite amamodoka, iyo si imigisha? Hoya, ayo ni amahirwe. Umugisha ni kado, ni gift, ni ikintu Imana ihereza umuntu ufitanye ubusabane nayo. Umugisha ni kado Imana ibikira umuntu ubanye neza n'ijuru. Ndashaka ubane neza n'Imana, kado yayo izaguha ni ukugufungurira amasoko y'umugisha. Haleluya. Reka mbabwire, uyu mwanya Imana yamaye ijambo rikomeye rivuga ngo iki? Rivuga ngo umushinga wose Imana ifitemo inyungu irawushyigikira. Umushinga wose Imana ifitemo inyungu iwutera inkunga. Ntabwo nzi umushinga ufite imbere y'Imana, ntabwo nzi umushinga ufite imbere y'Imana, ariko niba ufite umushinga, icyifuzo cyawe ufite imbere y'Imana, jya ugaragaza inyungu Imana izagiramo, bizatera Imana kugira imbaraga zo kwihutisha uwo mushinga wawe. Igitabo cya mbere cya Samweli igice cya 2 umurongo wa mbere. Igitabo cya mbere cya Samweli igice cya 2 umurongo wa mbere. Haravuze ngo maze Hana arasenga ati, umutima wanjye wishimire Uwiteka, ihembe ryanjye rishyirwe hejuru n'Uwiteka, akanwa kanjye kagukiye ku banzi banjye, kuko nejejwe n'agakiza kawe. Ntabwo ndibuze kuvuga ibintu byinshi, kuko uyu Hana nsomye hano yari afite ikibazo gikomeye cyane. Ngira ngo murabizi izi nkuru, murazizi, ntabwo ndaza kuzirambura zose uko zakabaye. Ikibazo yari afite nuko yari yarabuze urubyaro. Yari yarabuze urubyaro. Hanyuma kubura urubyaro ni kimwe, ariko no kurubura ari kumwe na Penina ni ikindi. Hari ukuntu umuntu aba mu kibazo akakibamo, ariko afite n'abagisunika kuri we. Ariko ndashimira Imana. Burya ntugasenge wirukana Penina mu buzima bwawe, kuko iyo Imana ikoreye hano igitangaza Penina adahari, ntabwo imbaraga z'icyo gitangaza ziboneka. Se muranyumvise hano? Doko
igitangaza cy'Imana kigira imbaraga iyo Imana igikoze ariko ikagikorera Hana mu maso ya Penina. Narivuze ngo Imana igukorera igitangaza mu maso y'umuntu wahoza kurwanya avuga ko bitazakunda. Bege igitangaza kiryoha, ariko ndashimira Imana. Burya na hatari inzira ni mukwayo, hari ahantu maze iminsi witegereza ukabona na nzira, hari abakizaho akadomo ku buzima bwawe ngo ubuzima bwawe ntabwo buzarengaho. No, bwira umuntu mwegeranye muri kumva kino kiganiro, umukomange ku rutugu, umubwire ngo witinya, burya na hatari inzira ni mukwayo. Hari igihe abantu bavuga ko ubuzima bwawe burangiye bagashyiraho akadomo, Imana igakuraho akadomo igashyiraho akabago, bivuze ngo ubuzima bugize gute? Ubuzima burakomeje. Hana yabanye na Penina mwarura rugo, ariko babana Penina Imana yaramuhaye urubyaro, reka mvuge gutyo, donc we yarafite urubyaro, yarafite uwo mugisha wo kubona umwana, ariko Hana afite ikigeragezo cy'uko yabuze urubyaro. Hana mu gusenga kwe yagize imbaraga z'umutima, ntabwo yigeze asenga yirukana Penina mu rugo rwe. Kugira imbaraga z'umutima ni iki? Ni ukugira imbaraga zikurenza ikibazo uri kumwe nacyo, ukagira amaso abona igitangaza Imana izarema ejo hazaza. Se muranyumvise hano? Kugira imbaraga z'umutima, yes, ni ukurenza amaso ibikurwanya, ni ukurenza amaso ikigeragezo uri kumwe nacyo, ugahanga amaso ibishya Imana igiye kurema. Kuko imbaraga zigufasha kunesha zipfunyitse mu buhamya bw'iby'Imana yakoze ahashize. Ni nayo mpamvu ikibazo cyose kigira mukuru wacyo, nta kibazo kitagira grand frère, bigusaba kubwira ikibazo ufite none ukakibwira ngo ariko nubwo uri kuntera ubwoba, nta bwoba mfite kuko na mukuru wawe yaje afite ubukana burenze ubwo uzanye, ariko naramutambutse. Gira imbaraga z'umutima zigufasha kubana na Penina mu rugo rumwe, ariko ntumwirukane. Iyo dufite abantu bagiye bahura n'ibibazo mu buryo butandukanye, ariko bagaca mu nzira za bugufi ngo binjire mu mugisha wabo. No, nukwiriye guca ubundi mu mugisha w'Imana. Nta nzira y'ubugufi bayo, nta nzira y'ubusamo ku mugisha w'Imana, keretse guca mu cyo Imana igushakaho hanyuma ugasohora ku cyo uyishakaho. Mvuze ngo iki? Umugisha w'Imana ntabwo ugira inzira y'ubusamo. Inzira ikugeza ku cyo ushaka ku Mana ni uguca mu cyo igushakaho hanyuma ukagera ku cyo uyishakaho. Penina agira imbaraga z'umutima, yihanganira Penina muri urwo rugo, amuseka, umuntu utarabyayuza amagambo ababwirwa. Nababwiye ko mama yamaze imyaka igera kuri 13 yarabuze urubyaro. Ntago nari ndiho icyo gihe, ariko mama duha amateka y'ibyo bamuvugaga. Mugore we ngumba gusa yaje guca umuryango, nta kivuze, nta kimaze, reka nyine ibivugo biba ari byinshi. Ariko reka mbabwire impamvu yo kubivuga yaragaragaraga, kuba baravuga ko nta mwana afite, ntago bari bavuze bitariho. Iyo umuntu ari mu kigeragezo gituma bamuhimba amazina. Iyo umuntu ari mu kigeragezo, ikigeragezo kiramuterura kikamushyira ku gasozi ka wenyine. Rimwe na rimwe akavuga ngo sindi bujye aho abandi bari. Ariko Hana agira imbaraga z'umutima. Ijambo turiho ni ijambo rivuga ngo umushinga wose Imana ifitemo inyungu iwutera inkunga cyangwa se irawushyigikira. Aha, Hana rero yari afite ikibazo cy'uko yari yarabuze urubyaro, ariko muri iyo minsi Imana nayo, reka mbivuge ko nayo yari ifite ikibazo, reka mbivuge gutyo, nayo yari yarabuze umutambyi mu rusengero. Bombi bahuje ibibazo. Imana yabuze umuntu, ariko Hana nawe yabuze umwana. Niyo mpamvu Hana yagiye mu rusengero, ishira agiye gusenga imbere y'umutambyi Eli aramwitegereza aravuga ati niki gitumye usinda ukaza mu nzu y'Imana? Ntabwo Hana yari ari gusinda, ntabwo yari yasinze, yari ari gusenga afite umubabaro n'agahinda. Agahinda gaturutse hehe? Gatewe nuko yabuze urubyaro, birumvikana, ikibazo afite kirumvikana, ariko yari amaze kugira imbaraga zo kwiyakira, arakomera. Nubona umuntu agisakuza mu kibazo uzamenye ko ari mushya, abagitinzemo baracecetse. Nihura n'umuntu akubwira ngo ndapfuye birarangiye, uzamenye ko akiri mushya mu kibazo. Abakiri mushya mu kibazo. Iyo umuntu atinze mu kibazo ageraho agaceceka agatuza. Ariko reka mbabwire ikintu gikomeye. Nababwiye ngo nuba uri mu kibazo, ukabona ikibazo cyatuye iwawe, cyahaje, kirasasa, kiraryama, imbaraga zizatuma kihava. Intambwe ya mbere ni ukucyakira, intambwe ya kabiri ni ugusenga ukakirwanya, Imana igikuraho.
ariko iyo ucyakiriye warangiza ukavuga ngo ndabona kitazahava n'ubu ayo amajwi ya Satani bakubwira ko bitazashoboka. Iyo wiyakiriye mu kibazo nugira imbaraga zigisuzugura ntabwo Imana ikigukuraho ahubwo ikikurindiramo. Mvuze ngo iki? Iyo umuntu ari mu kibazo nagira imbaraga zikirukana. Ubundi ikibazo kigomba kuza imbere yawe ukakibwira ngo ariko uri kuntera ubwoba kandi n'ubushize hari bikomeye byaje nka bikagenda. Ariko iyo utuje ukavuga ngo n'ubundi napfuye byarangiye ntabwo Imana ikigukuraho ahubwo Imana ikikurindiramo. Kuko urwego rw'ibitekerezo byawe nirwo Imana ikoreramo igitangaza. Kugira ngo Imana ikorere umuntu igitangaza bisaba iki? Bisaba gufata icyemezo. Gufata icyemezo. Iyo ufashe icyemezo ubona icyerekezo. Ariko iyo utarafata icyemezo ntubona icyerekezo. Kugira ngo ubone icyerekezo biragusaba gufata icyemezo. Hari icyemezo rero umuntu afata kiri determination, ni icyemezo umuntu afata atabajije abantu. Nkora ibi kugira ngo bikunde. No, hari umwuka w'Imana Imana yashyize muri wowe. Paulo yandikira Abakorinto yaravuze ngo iki? Yaravuze ngo ubwo dukorana nayo nitugahabwa ubuntu bw'Imana gupfa ubusa. Ubundi iyo umuntu akorana n'Imana hari ibyemezo afata atagize abana bazi, atabajije abantu. Fata icyemezo ubwira Imana ngo Mana ngaho nshyigikira. Hana yafashe icyemezo agwiza imbaraga z'umutima, arazamuka ajya mu rusengero. Ageze mu rusengero aravuga ngo ndarambiwe agasuzuguro. Ubundi ugomba kurambirwa, ugomba kugira agasuzuguro, usuzugura ikigeragezo, ukarambirwa ukavuga ngo ndambiwe agasuzuguro. Ikigeragezo kigusuzugure usuzugurike? No, kigusuzugure ugisuzugure. Hana asenga isengesho avuga ngo iki? Erega mukangiye gusoza. Hana arasenga aravuga ngo Mana, ndabizi ko udafite umutambyi uyu munsi, ariko nanjye mfite ikibazo cyuko nafite urubyaro, ariko n'umwana nzamugutura. Imana ihita yumva inyungu izagira muri uwo mushinga wo kumuha umwana. Imana ati genda ibyo nsabye ndabikwemereye. Kubera iki? Nuko Imana yumvise ko mu mushinga Hana afite avuze ko umwana Imana izamuha azamutura Imana. Iyo uri gusenga ubwira Imana ngo iguhe amafaranga ya business ujye gucuruza, ubwira Imana ko izungukira hehe? Iyo ubwira Imana ngo igukorere ubukwe ubona Imana izungukira he? Iyo ubwira Imana ngo iguhe igishoro cyo gucuruza ubona Imana izungukira he muri uwo mushinga? Ariko iyo uteguye umushinga nk'uwo uba ugomba kugaragaza inyungu Imana izagira muri uwo mushinga. Yes, ni hehe Imana izungukira? Niki ngaragarije Imana kizatuma Imana ibanguka ikagira imbaraga zo kwihutisha igisubizo cyanjye? Ubundi gusenga kwiza no guhiga. Iyo usenze uhiga uvuga ngo Mana nunkorera iki nanjye nzagukorera iki, bituma Imana yihutisha isezerano. Bituma Imana ivuga ngo uyu muntu asabye neza, agize imbaraga zo gusaba ariko agaragaje. Uzarebe muri leta iyo umuntu agiye kubaka business ahantu, agiye kubaka nk'uruganda ahantu, leta iramubaza ngo kutuguhaye ikibanza cyacu twebwe tuzungukira he? Umushoramari agahita avuga ngo nzafata abakozi 200 bo muri uyu mudugudu mbaha akazi. Meya ahita avuga ngo waratinze kuza agenda wubake. Kubera iki? Hari inyungu leta izagira muri uwo mushinga. None twebwe turasenga nitugaragaza umushinga, nitugaragaza inyungu Imana ifite muri uwo mushinga. Ikintu cyose ugiye gusengera, umushinga wose uzanye imbere y'Imana, cyubwira Imana ngo Mana ngaha ahantu uzungukira. Kugira imbaraga z'umutima rero ni intambwe umukristo atera kugira ngo abashe guhangana n'imyambi y'umubisha imusanga mu kigeragezo. Ikintu cya kabiri ugomba gukora uri mu kigeragezo, icya mbere ni ukugwiza imbaraga z'umutima, icya kabiri ni ukwirinda gusakuza. Kwirinda gusakuza. Iyo uri mu kibazo ugasakuza cyane bituma abantu bamenya amakuru yawe. Ariko ndashaka nkubwire ngo iki, Imana nikomeze yimana amakuru yawe, ariko wowe ubwawe Imana niguhisha ugasakuza bazakuvumbura. Iyo Imana iguhishe rero wirinda kwishyira ku karubanda ukarwana bucece. Iyo ugisakuza ntabwo Imana iza. Kabiri, iyo ugihanze amaso abantu ntabwo Imana iza. Imana iza ari uko wamaze gufata icyemezo ukavuga ngo ndabona nta handi nzira ziri uretse ku Mana. Buriya ntabwo Imana ikorera muri koperative,
ngo nzabanza ntumeho abantu ngo kugira ngo nkore igitangaza. Hoya, ntabwo Imana ikenera inkunga. Icya kabiri, ntabwo Imana ikorera muri referendum ngo ireba ababyemeje n'ababihakanye ngo ibone gukora igitangaza. Ubu tugira abantu baba mu rusengero kajya kumva umuntu aravuze ngo ariko ngo Imana ngo imukorere igitangaza cyangwa ibireke, ngo Imana imuhe umugisha ngo cyangwa ibireke. Ubundi kubajije wabyemera? Imana igiye kunkorera igitangaza ikakubaza, urumva wabyemera? Ushobora kuvuga ati nimpereho, ndashimira Imana ko idakorera muri referendum ngo ibanze. Ariko Mana nyagasani ndafashijwe. Hari ibintu mbashaka guca mu rusengero ngewe, ugasanga umuntu arahagurutse mu rusengero ngo ariko Imana irashoboye cyangwa ntishoboye. Ubundi urarinda ushidikanya ku mbaraga z'Imana ku yihe mpamvu. Ngo ariko ngo irashoboye ngo cyangwa ntishoboye. Ese tukubwiye ko idashoboye byatuma itagaragaza ko ishoboye? Ubundi uramutse uvuze ngo Imana ngo irashoboye cyangwa ntishoboye bakakubwira ngo ntishoboye, umbwira ukuntu wahita ubigenza? Ayo ni amagambo Satani yagiye yinjiza mu rusengero, akayinjiza mu bantu, agatuma abantu batakaza indangagaciro za Gikristo, bagatangira kugushidikanya ku mbaraga z'Imana. Reka mbabwire amagambo agira kuri 3 nshaka guca mu rusengero. Ijambo rya mbere ngo ariko ngo Imana irashoboye ngo cyangwa ntishoboye. Ntabwo Imana yacu tuyishidikanyaho, irashoboye. Reka kuza kuvuga ngo ariko irashoboye cyangwa ntishoboye. Ubundi se tukubwiye ko idashoboye wabigenza gute? Icya kabiri ngo ariko ngo Imana imuhe umugisha ngo cyangwa imwihorere. Ubundi se bakubajije wabyemera? Ubu ngubu Imana igiye kunkorera igitangaza ikakunyuraho, ntiwavuga ngo Mana meraho dani uzamukurikizaho? Niki gituma utwo tugamumutuzana mu rusengero ngo Imana imuhe umugisha? Ntabwo Imana ikorera muri referendum ngo ibanze irebe ababyemeje n'ababihakanye. Bibiliya ivuze ngo iki? Iravuga ngo igira icyo yitumye. Haleluya! Ninde wayivuguruza? Kandi icyo umutima wayo ukunze niki ikora. Irindi rikavuga ngo Imana izabyikorera. Nta cyatuma izina ryayo rigira gute? Rigaho. None niki gituma ujya mu rusengero ugahagarara imbere y'abantu ngo ariko ngo Imana imuhe umugisha, ngo ariko ngo Imana ibikore? Abazimu bashya izabikora itakubajije. Murakoze. Ubu nyine muraje mu ntera amabuye ngo mvuze nabi, mvuze neza. Nyine hari ibintu byagiye byinjira mu rusengero tutazi system yabyo. Reka babaza akabazo kamwe. Kera abantu iyo bajyaga gutera haleluya batabaze gatatu ntabwo mwaziteraga ngo zigende. Ubu ngubu nta haleluya ikizamuka mu rusengero batabaze inshuro 3 ngo 1 2 3 abantu bakabona gutera haleluya. Ese njyawe nyizwa njya mu rusengero kuva kera twateraga haleluya tutabaze gatatu. Ese mami iyi system yo kubara gatatu ngo 1 2 3 abantu babone gutera haleluya, ibi nzabigarukaho butaha. Reka si ibyo byanzanye, ariko ndashaka kubabwira iki? Ndashaka kubabwira ngo Imana ikorera umuntu igitangaza biturutse ku ndiba y'umutima wayo, itabajije abantu. Ntabwo Imana ikorera muri comparative ngo ujye gukorera umuntu igitangaza itumizeho inama rusange ngo ivuga ngo muzaje dufite inama yo gutabara umuntu. No, ikintu Imana ikora ni kimwe. Iyo Imana ijya gukorera umuntu igitangaza ihamagara umwuka. Haleluya! Ikawubwira ngo genda. Bibiliya ivuga ngo umwuka azenda ku bya data abitumenyesha bitaraba. Niyo mpamvu uzajya gusanga ubona umwuka wera aje. Haleluya! Aje yihuta, burya abazanye message Imana imuhaye. Abazanye message ahawe n'iki? N'Imana. Genda ubabwire ibyo nkoze. Doko umwuka niwe mufatanyabikorwa n'Imana, ariko wowe ntabwo urimo. Wowe umufatanyabikorwa n'Imana mu buryo bwo kugira ngo igitangaza kibe ku muntu, ariko Imana ikunyuzemo. Ikunyuramo gute rero? Erega nubona umuntu aguhaye akwishyuriye inzu amezi 2, ukabona umuntu aravuze ngo ngwino ngo h'igihumbi ujya kugurira abana agatsima, ntuzagire ngo ni wowe ubikoze. Burya n'ubuntu bw'Imana buba bwakujemo, ubuntu butakujemo ntiwabikora. Ntabwo Imana izajya gukora igitangaza ngo ibanze ibaza abantu. Ibyo byo nibibaho. Ibaza umuntu aramutse ajya gukora ubukwe, Imana ikamubwira ngo rero wenda nk'umukobwa ugiye gukora ubukwe, Imana ikamubwira ngo kugira ngo ngukorere ubukwe genda ubanze ubwire pasiteri mubanze mu biganireho murebe ko bizashoboka. Ukagenda ukavuga ati pasiteri ko ngiye gukora ubukwe se nabonye shere. Pasiteri ifite umukobwa mu rugo nawe amaze afite imyaka 30, rahita kubaza ngo wowe se umusore umukuye. Ntabwo Imana akora igitangaza ibajije abantu. Niyo mpamvu umuntu wese wakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, ikintu cyambere agomba kugira ibanga muri we. Kubera iki?
Erega Imana yarambwiye ngo uyu mwaka Imana izakingurira abantu inzugi, ariko ngo inzugi zazitwara hatagira abazisubizaho. Uzi icyo bivuze? Hari abantu baba biteguye kongera gukinga umugisha wawe igihe wamenye ibanga. Niyo mpamvu Imana ikora igitangaza itabajije umuntu. Kuko ibajije umuntu, abantu ntabwo bazi wowe. Reka mbaho urugero rworoshye. Umuntu ashobora kuba ari Marigarita agiye kwikorera ubukwe. None Marigarita akajya ahantu mu cyumba cy'amasengesho, Imana ikamubwira ngo rero Marigarita, umaze iminsi usenga ngo nguhe John ndamuguhaye. Niwumva ko Marigarita Imana imwemereye ko imukoreye ubukwe imuhaye John, Marigarita yataha agahita ajya kubwira Chantal by'Imana imubwire mu cyumba cy'amasengesho. Ati Chantal, urabizi uzi ko Imana yanyemereye John wa muhungu untereta, Imana yamunyemereye tugiye no gukora ubukwe. Ugira ngo Chantal ari buze kugusekera kubera ko ugiye kumusiga, ariko se mwabaye mute? Chantal ashatse yahita yiruka akajya kubwira John atumva, buriya Marigarita ntumuzi, uzi ko gutendeka kandi ari kukubeshyera, uzi ko amaze gukuramo inda 3 kandi ari kumubeshyera, ariko kubera ko wamenye ibanga ry'ibyo Imana yakubwiye Chantal adahari, bigatuma Chantal aca inyuma akajya kubwira John amabi yawe kandi atariho. Bivuze iki? Bivuze ngo uba ugomba kugira ibanga. Iyo umenye ibanga rimwe na rimwe uba uri kwikururira abazimu. Ugomba kugira ibanga kugira ngo Imana ikore igitangaza giciye mu mucyo. Ubundi Imana ikunda gukora ikintu kizayitirirwa. Ndenda gusenga, uyu mwaka ndashaka Imana igukorera igitangaza kizayitirirwa. Igitangaza Imana, ubundi igitangaza cyitirirwa Imana ni igitangaza Imana ikora iyo ubwayo wazajya gushima mu rusengero ukavuga ngo ndashima Imana niyo yonyine ibikoze, niyo yonyine igize gute ibikoze. Kandi hari abantu nabonye bajya gushima mu rusengero ugasanga ishimwe ry'Imana barifatanyije n'iry'abantu. Reka mbisobanure mu byumve. Urugero, witwa Claude, Imana ikubakiye inzu. No, nitwa Dani. Reka mvuge Dani Imana imwubakiye inzu. Hanyuma yajya gushima Imana mu rusengero ari ku gatuti agahita afata mikoro, ndashima Imana ariko ndashimira na ba Claude na ba John bamaye amatafari. Ishimwe ry'Imana ntirizamo abantu. Nushaka gushima Imana, shima Imana yonyine. Nushaka gushima John, enga umutobe umushyire mu rugo. Umuntu afashe agatuta agiye gushima Imana, Imana yakubakiye inzu. Yego koko abantu nabo babigizemo uruhare bakuzanira amatafari, ariko ntabwo ari bo n'ubuntu bw'Imana, n'imbaraga z'Imana zabikoze. Ni gute ishimwe ry'Imana risangira n'iry'abantu? Ni gute ujya gushima Imana ngo ndashima Imana na Marigarita? Abazimu bashye. Shima Imana ubwayo. Uvuga ngo mumere Imana icyubahiro yampaye inzu. Hanyuma abagufashije kumva amatafari, abagufashije gusiza ikibanza, enga umutobe, tegura amashaza n'igitoki ubashyire mu rugo, ujye kubashimira, uvuge ngo ndabashimira, cyangwa se umunsi watashye iyo nzu ubabwire ngo nimuze mbashimire mwaramfashije. Ariko gushima Imana ishimwe ry'Imana ukarihuza n'iry'abantu, no. Imana irihariye. Rega icyubahiro cy'Imana yaravuze ngo ntabwo izagisangira n'umuntu. Afata icyubahiro cy'Imana ukagihuza n'icya John guteze. Niyo mpamvu babwira ibi bintu. Naravuze ngo nzajya nza mbigishe kandi mbabwire ukuri, kandi ukuri niko kuzaba batura. Ibi mba mvuga uzabyumva hake. Abandi bazakubwira ngo Imana iguhaye umuceri, Imana ikurije indege, Imana ikujyanye hanze. Hari umwana w'umukobwa Imana yabwiye ngo imujyanye hanze. Mu minsi yashize turi gusenga ahantu, umukobwa Imana aramubwira ngo mujyanye hanze. Umukobwa arabyina, aradukandagira, aradusiriba, atangira gusirimba ati ndagiye, n'ubundi yari yarabimbwiye, atangira gusezera abantu aho ngaho ati ndagiye. Nyuma y'icyumweru bamufashe yasambanye bamushyira hanze y'itorero. Burya naho ni hanze. Ubundi Imana kubera ngo ugiye hanze wasobanuje hanze ugiye hariho, ko ni nyuma y'inyubako bahita hanze. Iyo Imana itugirire neza. Narinje kubabwira ngo mutegura imishinga muyizana imbere y'Imana, ariko mugaragaza inyungu Imana izagiramo. Kubwira Imana ibyo igukorera utagaragaza ibyo uzayikorera urayibeshya. Mwari muzi ko uyu muntu yirata iby'Imana imukorera atagaragaza ibyo ayikorera aba ari kuryoshya muri credit. Kano kantu gasubiremo. Iyo umuntu ari kwirata iby'Imana imukorera atagaragaza ibyo we akorera Imana, aba ameze nk'uri kuryoshya muri credit. Mbibutse ko nidupfa Bibiliya iravuga ngo imirimo yacu nizaduherekeza.
ntabwo tuzaherekezwa n'imirimo Imana yadukoreye, tuzaherekezwa n'imirimo twakoreye Imana. Hanyuma imirimo Imana idukorera, iyi dukorera kugira ngo dukuremo ibyo tuyishimisha. Iyo Imana igize ibyo igukorera, wowe ntukuremo ibyo uyishimisha, uba uri kuryoshya muri credit. Mwibutse ko umuceri n'akawunga biri wawe muri stoke, nupfa ntabwo bizaguherekeza, ariko inusu wakuyemo ukagaburira umuntu wari ugiye kuburara, iyo nusu izaguherekeza ugiye mu ijuru. Ntabwo mu ijuru bandika ibyo twariye, mu ijuru ntibandika ibyo dutunze, mu ijuru bandika ibyo twatanze. Yesu aduhana umugisha. Mbese urashaka kuzana umushinga wawe imbere y'Imana wamaze kugaragaza inyungu Imana izagiramo? Mana turagushimiye, tugushimiye kubw'ijambo ryawe kandi twumvise uyu mwanya. Ndakwingize kugira ngo buri muntu wese umuhereze imbaraga zo gukomera mu kibazo, ariko kandi kugira ngo agire imbaraga zimufasha gukomera nuko agwiza imbaraga z'umutima. Bibiliya iravuga ngo nuko umwana arakura agwiza imbaraga z'umutima. Kugwiza imbaraga z'umutima no gukomera, tukarenza amaso ibiduca intege, tugahanga amaso imbaraga z'Imana. Satani yakoze ikintu gikomeye, ahisha abantu imikorere y'Imana, abahishurira imbaraga z'ibibazo bafite. Ni nayo mpamvu abantu bagenda bacika intege bagasubira inyuma, ariko twizeye Imana ko ifite imbaraga kandi Imana ibasha gukora igitangaza itagishije abantu inama. Bibiliya iravuga ngo igira icyo yitumye ninde wayivuguruza, ngo kandi icyo umutima wayo ukunze ni nakikora. Ndakwingiza kugira ngo umuntu wese uneze amatwi umugirire neza, abafite ibibazo, abafite intambara ubarwanirire, abafite imishinga bashaka gukora muri uyu mwaka batera inkunga, kuko bamaze kugaragaza icyo nawe uzungukiramo. Ndagushimiye kubanye natwe, kandi abantu bakomeze bumve ukuri kw'ijambo, kuko ijambo niryo rizaba batura. Dawidi yaravuze ngo nabitse ijambo ryanjye mu mutima, ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo nagucumuraho. Iyo umuntu abitse ijambo ry'Imana muri we ntashobora gucumura ku Mana. Turagushimiye kubanye natwe, umugisha w'Imana nube kuri buri muntu wese mu izina rya Yesu, amen. Reka vuge ngo Imana ibahe umugisha kandi Imana yite ku byifuzo byanyu, mukore subscribe ibintu byose bigende neza, amen.